indirimbo yiswe Mama ni ya Chris Brown yanitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi kuri YouTube. Hey mama, yewe mama, are you ese basi utewe ishema nanjye? Did I grow up ese nakuze everything you thought I did? nabaye wa muntu wifuzaga ko nzaba we? Yewe mama, I know it ndabizi ko byari bikomeye, but you gave ariko more than I could wampaye ever ibintu ntashobora kukwishyura. I love you mama. Ndagukunda mama. Mama, mama yo. Mama. When I was Nyiri young, muto, mama had smoke. mama Young and misunderstood. Them yanywa times I itabi, abantu ntabwo babimenyaga. most hard to put on a smile when my Yajyaga aseka generation was broken. mu gihe ibibazo byari bihari. He's raising the child. Arankuza mvumo kuba umwana. Section 8 the result. Slaving working all day for Yakoraga that akazi kose mu manywa yose. minimum wage in the Ntabwo small. umushahara we wabaga ari mwinshi. Daddy ain't Nta had no mafaranga money. yabaga afite, na papa nawe yari agafite. Ariko mama yakoraga uko ashoboye kose. ADHD all in me. I'm bouncing Yakoraga off. ibintu byose, ibikuta byose akabikubita mpaka bibonetsemo inzira. My mama ain't Mama. had no patience and my frustration Iyo atagira involved. kwihangana ubu mba ndihe. Acting up in the class, my teachers think I'm psychotic. I Abantu just benshi b'abarimu bamfataga nabi, attention for times that I never got it. bakansaba ibintu nashoboye gukora. Adding to all the Ibyo stress byose and I bikiyongera kuri stress z'amasomo. was about it, but I just Ibyo needed byose a byari ibintu mama yagombaga guheka ku mugongo kandi ntiyibagirwe kunyitaho. thankful for what you gave to Warakoze me. kubw'ibyo wampaye mama. Even if you ain't got it, sacrifices you made Ibitambo watanze in about it. ndabizi. Day I make it and then Nzakora I uko nshoboye ngira icyo ngeraho, made you anything kandi that nzakora ku buryo nguhereza ibyishimo wankoreye. Mama, are you ese basi utewe ishema nanjye? proud of me? Did I grow Kubera ko up to ubu narakuze. be everything you thought? Ese basi nabaye wa wundi wifuzaga ko nzaba we? I know Ndabizi byari bikomeye, but you ariko wampaye ibiruta ibyo nshobora kukwishyura. I love you mama. Ndagukunda mama. Yego, I love you ndagukunda mama yo. Ndagukunda mama. sitting in my bedroom Mba plotting, nicaye ku buriri bwanjye and I was only 9. igihe nari mfite imyaka 9. Shit, we gonna be fine. Numvaga ntari bumere neza, Working full ukora time, igihe cyose, raise some kids, undera living with my sisters and bana na bashiki banjye. for the times I felt Igihe alone. numvaga ndi jyenyine waraza gukamfasha. I almost broke down. Iminsi yose yakugoye mama. The older that I got, the more I understood her. Uko nkura niko ngenda mbisobanukirwa. I got a real homie. Ubu nabo Mama wampaye mu rugo hanyaho. bet on me. We ain't always see eye to eye, but Tujya she tubona mu maso yawe, tukabona ibitambo byose wakoze. jail for me. Love what Waremeye you ufungwa kubera njyewe. ain't got it. Ibintu byose wampaye n'ibitambo byose wankoreye Body. ntabwo Told nzabyibagirwa. get it, then I made you a Iri ni promise. isezerano nguhaye, nzakora ikintu gishoboka cyose kugira ngo base wishime. Ati yewe mama, ese utewe ishema nanjye? Did I grow Kubera ko ubu nakuze, everything sinzi you niba narabaye umuntu wifuzaga ko nzaba we. in hey mama, Yewe mama, I know nabizi byari bikomeye, but you gave ariko wafashe ibintu byose umereza ibirenze ibyo nshobora kuzakwishyura. Ndagukunda mama. I love Ndagukunda mama yo. Ndagukunda mama. Indirimbo ya Chris Brown ari kumwe na Joyner Lucas. Ndagukunda mama.